Turahagera. Sha, dore turahageze. Dore rero hano ako hasi nibuka. Hariya na. Dore hahoze ari kwa Kabera. Kwa Kabera. Musaza. Najyaga numva mama muvuga. Kabera umusaza wari inzobe ubyibushye ufite ibigango. Ndamwibutse. Dore hano niho hahoze ari iwabo rero. Hariya. Sha, nimuze twihute ndashaka kugenda. Ntananiwe. Aha ngaha tugiye. Hano niho turahageze ni kwa Kabera. Twiruka. Ariko murashanga abakobwa. Iwacu Kigali ntabwo tuzuzanya ntabwo tujya twashaka ibyo gusuhuzanya. Mubigenza gute? Mubigenza gute? Mubaho mudasuhuzanya n'abandi? Ntabwo tujya dusuhuzanya dutandukanye reka mbe kugusuhuza. Mfe kunsuhuza agira uti ngwino unsuhuze uraho neza rwose. Ntabwo ibi tubizi niyo mpamvu. Nawe icara aho ngaho banza uganire n'umugabo wawe mu bucoce. Kambazanira n'uturya murya. Fata pisi mani niko iwacu dusuhuza. Pisi? Pisi. Pisi simbona ariko. Ni ugusuhuzanya nyine niko iwacu dusuhuza. Fata pisi ntabyo nzi mwana ntabyo nzi. Ntabyo nzi by'i Kigali reka mbazanire. Nanjye nakamenye fata pisi. Ahubwo hari ibindi nayo nabonye. Hari byinshi byiza by'i Kigali utari wabona. Ibi ni ibiki se? Cyane rwose. Ibiba nakubwire. Tato urazizi? Ta? Nita tatuwaje. Tatuwaje. Ego ko. Ashara umunyacyaro koko. Sha watangaye. Abanyacyaro ubundi muzafatwa. Tatuwaje. Tatuwaje. Mu cyaro baranyibye. Tatuwaje. Tatuwaje ni ubwa mbere uyibonye. Ubwa mbere nawe. Ewe. Aha se muhungu wakunze umugore w'abandi ko ndamwitegereza cyane. Reba ari rajisho uragira ngo banyikubite. Ndi kureba kano kantu. Mwakira shaka. Ariko se murisha ari intoki hari ikibazo. Reka mbabaze. Nta masahani mugira? Amasahane. Amasahane. Ariko bagira kanirire sha. Naho ni mu cyaro. Ye ibiko byawe bijyanye. Ugiye kuzana urunyamujye aho ngaho. Umugabo wanjye arirata ashaka no kutabirya. Wayaye amateke. Muri abantu muri aho. Muri aho. Muri aho. Kuko abakobwa banjye n'abahungu. Karine. Meze mute se? Bro. Meze neza. Wabaye igisore. Ya bitoki byacu byose. Yego, meze gute munagana. Ariko nabonye nari bino. Cyamusaza nakwe. Tanti. Mbere ugaci. Karumura kanye ngwino tujye. Asikwariye cyane burari mu bikira. Mfite umugore ukunda ibi bintu. Umugore wiyogoshe kuriya. Abakobwa bashaka kuzanyicisha ibiryo. Reka. Ariko Kigali mujya mubigira. Ariko naje gusanga ibyo bintu bibagize abasore pe. Ariko watubonye. Ariko kamera ibi ngibi abantu babyita mama ibi ngibi si babyita ibyumbati ibijumba babyita amateke tate ibijumba ibijumba amateke none se mama y'amata uyu rero kirabuze kira arapfa amazi ji mfata ibyumbati bya muzanira amazi we tuze ibyo avuga nibyo ndaniya uko mumugenza ibi bintu bizabica rega nta n'agakoma natetse uzi ko nigira cya gikoma cy'amasaka cya rutuku cya rutuku araryoshye cya gikoma n'umwimerere uriya fata wowe nijyari gifite se nijyari gifite uje yari irimo hano ngaha nari kugihereza gutya Negane na mukecuru birakunaniye nagira ngo nkurebe mu maso gashije ariko mana we aha ugasanga ihangane nyine nase kandi byadufashije. Ariko rwoshye. Nari mfite amatsiko. Ese ni ji baguhaye? Tanti, hano muraturusha iki se? Uziko mama yajyaga atuzanira amata muri iki gikombe. Ajya se bayita inkongoro racyo ni igikombe. Ariko ndi kubona nta kibazo muracyakomeye. Si bayita inkongoro. Ntabwo byoroshye. Cishwa barisi si bayita inkongoro. Oya. Kwimukoga. Mwebwe se mu mujyi mumeze gute? Turi aho by'iki gihe. Ndabona mumeze neza, itoto ni ryose. Mubona? Ndabona mu mujyi ntabameye neza, mufite itoto reka reka. Cagura cecetse gatoya nibariza. Kino gikombe bakita gwiki? Icyo gikombe bakita mudimba. Mudimba, mubimba. Mudimba. Mudimba. Mudimbu wa mukobwa. Mudusobanure tubyumve neza. Bajyaga kera twajyaga turirimba indirimbo ngaraterura we timba hasi niyo iki gikombe. Ndakeka ari byo. Si byo bavugaga. Basi icyo bavugaga buriya. Baravugaga. Ntabwo kije bashaka kuvuga mwabana. None se reba ukuntu kingana. Nanjye nagize ubwoba. Zibagenda kungana na kino gisupe. Birangana. Iki gikombe cyakoreshwaga n'abantu ba kera. Bari abasore mwabana mwe. Ariko uriya kuntu ntawe ungana. Ukanywamo ikigage cyangwa se bakakiguha. Twagize ikibazo. Niyo mpamvu mudakura. Kuko ntacyo muzi. Oya ntabwo tukizi. Iki ni igikombe cyakoreshwaga n'abantu ba kera. Oya iki ndimo ndakeka. Reba ukuntu kingana. Kingana n'iki gisupe. Ariko urakiyibagije kino gikombe. Urakiyibagije n'ukuntu wajyaga ukinyweramo amata. Ariko papa wanyu barabigiraga. Oya aracyari umwana ashobora kuba atakizi. Aracyari umwana wese ashobora kuba atakizi. Nanjye nta nubwo nari nyizi gusa najyaga numva indirimbo. Umwaka umwe. Oya oya kino ntabwo ari igisoro riba kino mama wacu atubwiye ngo ni mubimba mudimba hasi. Mudimba mwabana. Mudimba. Umwaka ugiye i Kigali. Iki ngiki bakacyita igisupe. Ibyo ndabyumva. Ariko nshobora ngewe kuba genda barusha. Ntabwo nigeze mbona igikombe kingana gutya. Mu myaka nabaye mu cyaro ntabwo nakibonye. Wowe ntabwo wakibonye wowe. Wowe ntacyo yari azi. Erega umuhungu wanjye we yavutse mbere. Ariko rero naje nsanga n'ubundi mwicaye ahantu reba. Turi ahantu hasa nabi. Aha, ngaho se nawe uvuze ikintu. Umukobwa ngira. Ewe reka nigendesha. Yewe anya ngora n'umukazana. N'umukazana wanyu. Umukazana wa Rubyogo ya. Reba imihanda iri mu mutwe do. Uba akanya urabyibagiwe nawe koko. Reba murabona ko adafite bya biziriko bamubaca imigara. Ariko se Rubyo. Sha wa mushiki wasiga abahewe. Yaha yaragiye nawe sinza naba muri iyo za Kigali ntabwo njya mubona. Hano hantu harimo haranasa nabi. Yabaye ingume abyaye aka. Kera. Uzi ko ujya umwana rimwe. Ako Oya oya. Imbere ndashaka hari bamwe maze iminsi ndi. Turakoropa tuba dufite. Ako se wa mukobwa. Wenda utari vuba mukobwa. Ahubwo njye ndabona nawe ngo nshaka kuhakubura. Ndabona. Oya nyine. Uri kudutera ivumbi. Reka tumubise. Reka tube tumwe. Sibyo ra. Ariko urabona nakubura. Ngaho nimugende. Rubyogo. Ntutinde. Umva. Numva ntuzamuturize. Nzabigukorera rwose. Murakoze cyane. Nese ubu harakeye biyo. Ubiretse nzi ugira isuku bizakwica. Asa neza ariko. Hanyuma tanti arashize igihe kirekire umubyeyi wacu Imana Uwiteka abahamagara. Nararindereye kugira ndebe ko bano bashiki banjye bakura. Ariko igihe cyari kigeze ngo bamenye kubireba. Nari mbazanye nk'umuntu mukuru utureberera, mukuru wa mama wacu, ngo babe babasha kugira icyo babwira. Mbazanye imbere yawe. Ubundi ni nkaho ari njye wasigaye ndi mama wanyu. Niko bimeze ni ukuri. Kandi naranagushimiye wakoze akazi kenshi kandi gakomeye. Mukuru wanjye basangiraga akabisi n'agahiye, bagiranaga inama, rero namwe mwitwara neza. Mukuru wanjye mbese yangiraga inama yo kugenda, rero namwe ndabona nkaho umaze kuba inkumi, umusaza nawe ni umugabo, uriya ni intwari ya mutayamuriro. Nkuko dusigaranye nyine ugomba kujya mumubera amaso kandi mukitwara. Gusa hari ikintu ntarababwira, hari ibanga mama wanyu yambwiye nzababwira. Hari ibanga yambwiye yakubwiye atarapfa cyangwa agiye gupfa. Agiye gupfa. None se wabikubwiye? Oya, ntabwo nari.